Nshuti mukurikira ibiganiro bya radio ijwi rya rubanda. Uyu mugoroba ni ku itariki ya 9 z'ukwa kane 2014, ni kwa gatatu. Mukanya nkuko nababwiye turi bugire urubuga rwa twese, mutubabarire ko twakereweho akanya gatoya. Nkuko nabibamenyesheje, uyu mugoroba turi buhure n'inshuti zacu zo kuri radio Inyabutatu. Ubu mukanya dutangira ikiganiro nkuko twari twagiteganyije uyu mugoroba. Ni kwa gatatu tariki ya 9 z'ukwa kane 2014, nkuko tuzirikana muri iki gihe, cyane cyane muri ibi bihe birebana no kwibuka genocide yabereye mu Rwanda, genocide yatewe n'Inkotanyi. Ngira ngo hari reka ntangire nkuko nyine mubizi, nitwa Jackson Munyeragwe, nkabandi coordinator w'ibikorwa by'ihuriro ry'Inyabutatu RPRK mu biyaga bigari bya Afrika. Ndumva muri make ari uko nakwibwira abumva radio Inyabutatu, abumva radio ijwi rya rubanda. Jewe nitwa Joseph Mutarambirwa, nkaba ndi umuntu guhera kera cyane wikundira ibintu by'ubwami, kubera ko usanga ari byo bintu birimo mucyo abantu badahuzagurika nta gihirahiro. Ugasanga ubwami cyane cyane buri ubugenda ku Itegeko Nshinga nibwo mvuga, kuko n'abanyarwanda no guhera kera kose barabushatse, ariko kugeza ubu ngubu ntabwo barabugeraho. Nkaba rero nifuza ko bwaza mu Rwanda rwose, kuko no muri za 59 hari abari muri raderi bashakaga nimunarisi constitutionnel, ni ukuvuga ubwami bushingiye ku byifuzo by'abaturage, ukurikiza amategeko yashyizweho n'abaturage. Yewe rero ni umuturage usanzwe wikundira ubwami bugenda ku Itegeko Nshinga, ubwami bw'amahoro nk'uko buriho mu bindi bihugu nko mu Bubiligi, mu Bwongereza, mu Buyapani, mu Buholandi n'ahandi henshi cyane. Usanga abaturage bameze neza kubera ko nta bihirahiro byo kuvuga ngo umukuru w'igihugu uza kugira ingabo ze akaza kudushumiriza abaturage. Nibyo naba mvuze muri aka kanya. Murakoze cyane Bwana Jackson Munyeragwe na Joseph Mutarambirwa. Mutubwiye mu magambo make abo muri bo. Nagira rero ngo hagomba kuba hari abantu benshi batanzwe bazi RPRK, ariko mu byo muratubwira muri bukore n'incamake yabyo, ariko tunaje no kuri ibyo ngibyo birebana n'ikintu cyatuzinduye, ni byo kwibuka, ni ibintu birebana na genocide yabaye mu Rwanda yatewe n'Inkotanyi. Ni uburyo bwo kugira ngo tubizirikaneho, hanyuma n'abashaka guhamagara nimumara kugira icyo mutubwira mwebwe ubwanyu, ndashishikariza abumva ubutumwa bwanyu kuri buhamagare hano muri studio za radio ijwi rya rubanda, noneho nabo bakagira icyo bababwira ku byo muraba mwavuze, cyangwa se abafite ibisobanuro bashaka kubaza nabo tukabaha ijambo. Nagira ngo mbasabe rero ijambo ni iryanyu. Rakoze cyane muvandimwe Simeo, nongeye nagushimira kuba duhaye ikaze kuri radio ijwi rya rubanda. Ikintu nasobanurira abumva radio ijwi rya rubanda nuko kubijyanye n'umushinga mugari w'ihoro ry'Inyabutatu,
RPRK cyahuriye riharanira igeragezwa rya system y'ubwami bugenda gutegeka kushinga umushinga mugari riharanira kugira ngo rigeze ku banyarwanda nuko habaho system y'imiyoborere yatuma demokarasi yimakazwa inashoboka mu gihugu cyacu system y'imiyoborere yatuma uburenganzira bw'ikirimo muntu bushoboka mu gihugu cyacu ariyo ubwami bugenda gutegeka ushinga system y'imiyoborere yatuma ubutabera kuri bose bushoboka ariyo system y'ubwami bugenda gutegeka ushinga system y'imiyoborere yatuma abanyarwanda bamoko yose no kuvuga abahutu batwa abatutsi bagira ijambo ringana mu gihugu cyabo sisemimo y'imiyoborere yakuraho ikinyoma mu gihugu cyacu aho abanyarwanda bahozwa buri gihe ku nkeke n'abanyepolitiki babizeza ibitangaza bamara kugera kucyo bashakaga aricyo ubutegetsi bagahindura imigambi yabo bemereraga abaturage babwiraga abaturage ahubwo bikaba uburyo kugira ngo babone uko bihimura abanyarwanda bo mu bwoko abari ku ngoma bibaza ko badakomokamo nuvuga muri make systeme yatuma icyo twita nka fundamental human rights zubahirizwa bitigeze biwacu mu Rwanda haba mu bwami absoli bwa kera haba no muri republika aho dutandukaniye n'andi mashaka nuko andi mashaka nayo arashaka ko abanyarwanda batera imbere kugira ngo babone ubushobozi ugasanga baharanira repubulika bundi kugeza ubu ngubu n'abaharanira repubulika iyo repubulika rero tukaba dufite icyo tikemanga kubera ko imvururu zaraje yavutse mu mvururu n'imena amaraso irabikomeza na n'ubu ngubu nibyo yiberamo tukareba rero tugasanga repubulika itahiriye u Rwanda kubera ko urabona genocide yarujemo urabona abantu bapfa buri munsi bazira ubutegetsi bubi igira ubutegetsi bubi kandi ibi byose twarabivuze twarabyanditse twaratubivuga kuri radio Inyabutatu biri no ku rubuga rw'Inyabutatu RPRK ku ihuriro bose abantu bashobora kubigenda bakabisangaho twabyibanzeho cyane aho rero dutandukanye n'andi mashyaka nuko twebwe tureba inyungu rusange z'abanyarwanda ntabwo dushaka kujya kwifatira ubutegetsi ngo tubwiharire ngo dushyire abaturage ku ngoyi ngo bakurikize ibitekerezo byacu icyo dushaka nuko abaturage aribo bitegeka mu gihugu cy'abanyarwanda bitegeka mu gihugu cyabo ntabwo dushyigikiye umuntu runaka n'ishyaka runaka riza kuza ku kwishyira hariya mu bushorishori hanyuma umukuru w'igihugu akaba afite ingabo izo ngabo zikaba ari nk'ingabo ze akazimarisha abaturage aho kugira ngo zizo kurinda igihugu aho rero tukaba dutandukanye cyane n'andi mashyaka y'abanyarwanda ariko mu by'ukuri icyo dushaka tukaba dushaka ko abaturage aribo bitegeka mu gihugu cyabo kugira ngo u Rwanda rugire amahoro turabizi ko nta munyarwanda uvuka ubwoko bumwanditse ku gahanga umututsi cyangwa kuba umuhutu ni ibintu abanyarwanda bigishwa n'ababyeyi babo ibyo rero dushobora kubisubiramo tukavuga duti abanyarwanda baba abahutu baba abatutsi niba badashyize hamwe ngo bafatanye bakundane umututsi afatanye n'umuhutu umuhutu afatanye n'umututsi bose ngo bakundane bafatanye ahubwo bakajya mu bintu by'umwiryane ntabwo igihugu kizatera imbere kizahora muri biriya byo kumena amaraso abahutu nibajya ku ngoma bamara abatutsi abatutsi nibajya ku ngoma bamara abahutu ibyo rero urumva ko bigomba kugira ahantu bihagararira kugira ngo bihagarare rero twasanze ibyiza ari ukureba inyungu rusange z'abanyarwanda twese umukuru w'igihugu ntabe umuntu ufite ubutegetsi n'ingabo ku buryo ashaka kutumara twese ngo we yigire ishyigirwamana ibyo kugeza ubu ngubu nibyo bitumereye nabi kuko niba perezida afite ingabo zimurinda agakubitiraho n'izindi ngabo zose n'abapolisi bose akaba ari we wishyira akizana
agati mwa abaturage mwe mugomba gukora uko je mbishaka urumva ko nitumera gutyo ntaho tuzagera inyungu rusange rero nizo dushaka ko abanyarwanda twese tuba mu gihugu twibonamo uwo mukuru w'igihugu ubwo butegetsi tukabumwaka agakora icyo dushaka kuko nitwebwe tumuhemba nitwebwe tumugize icya uko ariko hose nitwebwe afite byose nitwebwe tubimuha nitwebwe rero tugomba kwigenga nitwebwe turi mu ntebe y'ubutegetsi twebwe abaturage twebwe abanyarwanda twese nta ugomba kuruta abandi ku buryo yumva ko hari abagize icyo batamaze ashobora kubica uko yishakiye ibyo rero nibyo dushyigikiye nta dushyigikiye imiyoborere myiza ubutegetsi bwiza kuko niburamuka bubonetse umunyarwanda wese azahungukira mu gihe hari ubutegetsi bubi nyanaka ashaka kwikubira ibintu byose umutungo wese w'igihugu urumva ko abasigaye bazaba abandi igihe leta ivuze iti abaturage ntibagomba kubaho ni abatutsi ukajya kubica bose kubamarira ku icumu cyangwa bariya ni abahutu urumva igihe leta yagutereranye ikaguhiga ishaka kukwica uruwa ndetse noneho ninde uzaza kukurwanirira kuko leta ubundi abanyarwanda babifata nk'umubyeyi ko igomba kukurwanaho igashyiraho amategeko yumvikana abantu bose bakurikiza hagira umuntu ugusagarira ukajya kurega uwo muntu umurega kuri leta igihe leta rero yihaye kuguhiga iyo leta igomba kuvaho byanze bikunze akajyaho ubutegetsi abaturage bibonamo ubwo butegetsi rero twasanze ibyiza mbese nk'uko n'abaturage babitubwira ari uko havaho ikintu cy'igihirahiro ikintu cyo kuba mu bintu by'icyuka utanze ukwezi uhazamera nk'ubu ntitumenye ukuntu mu 2017 ukuntu ibintu bizagenda ese Kagame aziyamamaza ese naramuka atiyamamaze hazajya hondi ese FPR izakomeza ifata intebe zose zo mu nteko ishinga amategeko ibyo rero urumva ko ni ibintu bimeze nabi cyane bituma abanyarwanda bahora bari mu cyuka bafite ubwoba mbese aho bajya hatagaragara neza niyo mpamvu rero dushaka ko ibintu bigenda mu mucyo nta kunyanganya nta gukora amatora afishitse ibintu bikagaragara rwose nk'uko mbese twicara tubivuga ko ikintu cyo gusangira ubutegetsi ni ikintu gikomeye cyane nibyo byateye ziriya mvururu zo muri 59 abantu b'intagondwa bari bafite ubutegetsi batashatse kwicarana n'abandi abo bandi ari abahutu ari abatutsi bashakaga ko ibintu bihinduka abanyarwanda bose bakagira umwanya mu butegetsi ubutegetsi bugasangirwa n'abanyarwanda bose abo rero batashatse iryo sangira nibo bateye ziriya mvururu nibo batangiye kwica abantu nibo batangiye gutwika amazu ku buryo ibintu nuko byatangiye abariho rero ubu ngubu nabo ntibashaka gusangira ubutegetsi n'abandi banyarwanda ibyo rero ntibikwiye kubaho abo dukorana bose abo tugifitanye ibiganiro bose ni uko baratubwira bati iri shyaka ryacu rirashaka ko ibintu bihinduka bigahinduka mu mahoro mu biganiro buri munyarwanda wese akishyira akizana mbese naho ngaho dutaniye n'abandi kuko abandi bo barashaka kwigira mu bushorishori ngo bakomeze bategeke byenda bategeka nk'uko perezida uriho ubu ngubu ategeka urumva ni repubulika izaba ikomeza ishyaka ritsinze andi rizagenda rifata ubutegetsi ribugundire andi mashyaka yareba ingwe ahubwo rishake kuyavanaho nk'uko parlementi yabigenze uko MLND yabigenze uko FPR irimo kubigenza ku buryo rero cyiza ni ukugira ubwami bw'amahoro wenda mutarambirwa mbabaire harakona jango nibutsa bumva radio ijwi rya rubanda kunganira muri sisteme y'ubwami bugenewe gutegeka ishinga ikintu dushyize imbere ni uko hagomba kubaho
inzego zigenga nuvuga zanzego eshatu ubundi je buri yugu arizo rwego rw'ubutabera rwego executive nuvuga rwego rwa ruyobora igihugu navuga okay rwego rwa ministry n'urwego ishinga amategeko nicyo najya nongereho mutarambi kino na kongeraho nuko ibyo tuvuga byose ibyo byose turimo kuvuga byose rwose turabivuga cyane kuri radio Inyabutatu no kuri ntuda no kurubuga rwa rwihuriro Inyabutatu RPRK ibyo byose biriho rwose ku buryo abantu bashobora kugenda bakibaza batese kuki mushaka kuzana ubu bwami butigeze bugeragezwa mu Rwanda mukaba mushaka ko bugeragezwa ubwami bwa kera mu piki nabwo ko abanyarwanda babumazemo imyaka amagana n'amagana ibyo rwose ni ibintu byumvikana ariko tukavuga duti impaka ndende zagiweho n'abanyarwanda rwose muri za 59 muri za 60 ku buryo basanze ubu bwami ntacyubamariye basanze ari ubwami bw'umuntu umwe uza akabasuzugura akabisongoraho bamwoherereza ibyemezo bafashe ari abahutu ari abatutsi mu mashyaka yose y'ibihangange nk'uko umuvandimwe Jackson yabivugaga bamwoherereza akabitera ishoti akababwira ati nimumvira aho ntacyo mumbwiye ku buryo ubwo bwami rwose abanyarwanda barabwize barabusesengura baravuga bati ubwo bwami ntacyo butumariye baratora nubwo yari amatora agenda atari shyashya ariko babuvanyeho bavuga ko bugomba kuvaho burundu nta bwiru bashaka nta kintu kitwa karinga bashaka ubwo bwami nta no kwiruka abantu babugarukaho rwo bihitiremo naho ubundi ubwo bwami bwavuyeho barabusezereye burundu mu matora ya kamarampaka ku buryo rero ubu bwami bundi bushyashya bwo ntibwigeze bubona ukuntu buza mu Rwanda kandi aribwo bwasakwaga icyo gihe guhera muri 59 abantu bitwa ba Lazaro Ndazaro na ba Padre Stanislas Bushayija n'abandi bariya wavuze babwana kweri abo bose bashakaga ubwami buvuguruye mbese abanyarwanda kugeza muri 59 nta yindi miyoborere yindi bari bazi bategekwaga n'ababirigi bafite umwami abanyarwanda nabo bari bafite umwami wabo umwami Mutara Rudahigwa ku buryo ubwami nicyo kintu bari bazi ariko nyuma kubera ko abubiru babateye ishoti baravuga bati nta mahitamo dufite ubwami bwanze kwivugurura burashaka gukomeza uko bwakabaye ntibushaka gusangira ubutegetsi n'abanyarwanda bo bose none se ubu tubigenze gute nubwo bazanye repubulika repubulika rero iza ifite ubwo bukana bwo gushaka kwihorera no gukora ibintu uko babyumva hari bamwe bibeshya bavuga ngo repubulika na demokarasi ku buryo ngo birajyana oya ntaho bihuriye abashobora kubaho repubulika imwe n'amaraso idashaka demokarasi izo nizo dufite iwacu twahoze dufite nanone hashobora kubaho ubwami bugendera muri demokarasi bushaka amatora meza bushaka gutegeka mu mahoro abaturage bakishyira bakizana bakavuga ukuntu bagomba kubana mu gihugu cyabo ubwami bugendera kuri demokarasi ubwo nibwo bwami dushaka ari nabwo bwami buri mu bihugu navuze byateye imbere ku buryo muri ubwo bwami rero umwami ntabwo ari umuntu uza kuvuga ngo jyewe ndi mu bushorishori hariya reka da ni umwami uzi ko icyo ashinzwe ni ugukurikiza icyo abaturage bamushinze abaturage nibo bamubwira bati nta nubwo wowe ufite n'uburenganzira bwo guhitamo uzagusimbura ajya aho hakurikizwa amategeko ku buryo mu bwami mu gihe umwami azaba ataraboneka kubera ibibazo ibyo ari byo byose nko mu gihe yitabye imana abana be bakiri batoya icyo gihe hajyaho regence iyo regence rero ni nk'akantu abanyarwanda baba bafite kugira ngo babone umwanya wo kwitegereza no kwitorera ukwishyiriraho umwami bishakiye
umwami ibana mubamiriye neza banta huti huti bakitonda rwose kuri uwo mwami ajyaho bamuzi baramwize kandi bazi ko bafitiye akamaro iyo rezanse ni bafite imirimo yabo bihenderwa badahenderwa kuba bakorera muri iyo ntuza muri iyo rezanse icyangombwa mbese nuko ubutegetsi buba buri mu maboko y'abanyarwanda twese ntawuvuyemo ari abahutu ari abatutsi ari abatwa ku buryo twese dukurikiza amategeko twishyiriyeho ayo mategeko rero ni ngombwa cyane nk'uko iyo mugiye iyo Rayon Sport igiye gukina n'indi n'amavubi iyo bagiye gukina bagenda buri wese azi amategeko agiye mu uwo mukino uteshutse ku mategeko agahanwa no muri politiki rero naho ni uko amategeko agenga politiki agenga imibereho y'igihugu agomba kuba ari aho ngaho bose barayemeranijweho kandi buri wese yakurikiza ubwo kugira amategeko hanyuma ntiyakurikize ntacyo bimaze Kagame niba agiye ndavuga Kagame kuko nasi ndi ku bwabo ni uko nawe niko yari ameze na Habyarimana na Kayibanda baragenda bakandika ikintu cyitwa ngo ni itegeko nshinga cyo gushyira mu idirishya cyo kwereka abanyamahanga cyo kubeshya abantu ngo dore hano ngo hari demokarasi ngo turatora ariko mu by'ukuri ntibabikurikize hari amategeko agenga ikiremwa muntu ayo mategeko yashyizweho na Loni noneho ibihugu byinshi birayasinya u Rwanda narwo rwarayasinye ariko ntabwo ruyakurikiza ayo mategeko avuga ko abantu bafite uburenganzira bwo kwinigura bakavuga icyo bashatse bagashyira ibitekerezo byabo hanze hariya ariko ugiye mu Rwanda ukandika ibintu Kagame adashaka ni ukuza akakuniga cyangwa akakuroga cyangwa akakurasa cyangwa akakujyana ikami akagukorera ibyamfura mbi kubera ibintu wanditse tuzi aho yabikoreye tuzi aho yabyesuye imitwe b'abanyamakuru n'abafunze ku buryo kandi ibyo byose abarenga kuri ayo mategeko Repubulika y'u Rwanda yasinye ku buryo kuvuga ngo itegeko nshinga riri hari ibyo ntabwo ari byo ngombwa itegeko nshinga rigomba kubahirizwa mu gihe rero utashyizeho uburyo uwo muntu ugomba gukurikiza itegeko nshinga nawe agomba kugenzurwa nawe agomba gufatwa niba aramutse arirenzeho kuko niryo riri hejuru ya bose naho rero muri Repubulika aho perezida aravuga ati yewe itegeko nshinga narishyizeho ishaka ryanjye twaratowe abeshya ngo yaratowe kandi amatwi yarayibye nitwe twarishyizeho nabwo reba nk'ubungubu riravuga riti perezida Kagame manda ye izarangira bwa nyuma muri 17 ntateze kongera kugaruka ariko ababizi bazi ko azabihindura uwasinye ngo niwe usinyura wa mugani w'abarundi azabihindura ashyiremo ati noneho nshobora kwiyamamaza kugeza mbushoni ibyo rero urumva ko atari byo kukushyira itegeko nshinga hanyuma ukarita iruhande ukaza ibintu wisezeraniye ndetse ni nkaho wagenda ukajya gusezerana n'umugeni wawe mugasezerana mu kiliziya imbere y'imana n'imbere y'abantu bose ugasezerana ko uyu nguyu uzamubera umugabo ukaba ari we mugore wenyine ufite hanyuma wagera imuhira ukabihindura ukavuga ngo bya bene navuze ni amafuti ntabwo mbyemera reka njye kugira abagore babiri cyangwa batatu ibyo na amafuti ni uguha urugero rubi urubyiruko muntu utazabuvugera ariko ukanguka ukabuvugera icyo cyagombye kuba icyaha gikomeye kuko ibyo bintu byarasinye Repubulika y'u Rwanda yarabisinye ariko ntibikurikiza ibintu byo kuvangura amoko byo rero nta wakwirirwa bivuga kuko nta amafuti aterera aho ngaho abanyarwanda twese itegeko nshinga niriho kuri ubu ngubu rivuga ko twese turinganiye kubera ko ni ibintu byo kubeshya agenda abeshya abantu ariko mu by'ukuri urumva igihe hari umunyarwanda ugiye bakavangurwa bakamushyira hariya bamuhohoteye
umunyarwanda nuhahombye ariko cyane cyane no Rwanda ruhombye uko ni rwo rupfusha abo bantu ba Imana yahaye ingabire bashobora kuba abahimbyi nka Rugamba bashobora kuba abahimbyi nka Cécile Kayirebwa bashobora kuba abanditsi nka Barigisi Kagame abo bose bishwe bazira ubusa bazira ngo ubwoko bwabo ariko niyo birenze neza usanga n'ubwoko rimwe na rimwe n'ibintu bitwaza mu by'ukuri ni ugushaka kwigumira ku butegetsi kubugundira ngo nzareba aho muzakura ingabo zo kuza kundwanya ati kuko ingabo zose ndazifite n'amasasi yose ndabafite n'imbunda zose ndabifite wowe uzanyurahe kugira ngo uze kunkura ku ntebe y'ubutegetsi ibyo rero ni byo tudashaka turashaka kumwambura ubwo butegetsi mbere y'uko anabubona turashaka kubumwambura umwami abe umwami w'icyubahiro gusa yitwe Ntamake wenda urakoze cyane mutarambi hari akantu ngira ngo nkunganireho waruvuze rwose utanga ingero nziza cyane zumvikana ariko ikindi kintu gituma abategetsi bacu haba muri Repubulika haba muri mu bw'amabusori baba babi kurusha n'uko abaturage bababonaga mbere ko baba bategetsi nukubera izo sistemi zombi z'imiyoborere bayoboreramo na environment cyangwa se n'imiterere bayoboreramo igihugu cyacu n'amateka yacyo zirabinfluensa ku buryo bubwabo ababonekaga nk'intama bahinduka ikindi kintu abantu badashobora kwemera aho usanga umutegetsi yamaze kubona yuko yica agakiza yumva yuko yabaye icya kabiri ku mana wa mugani so ugasanga yica uwo ashatse arenganya uwo ashatse asahura ibyo ashatse mu gihugu nta ukoma itangazamakuru hakahagorerwa abaturage ni ukuvuga ngo bakahagorerwa ubukungu n'imiterere y'icyerekezo cy'igihugu bikaba umwihariko w'umuntu umwe ugasanga abantu bahembwa n'abaturage nk'abasirikare nk'abapolisi nk'inzego z'igihugu z'umutekano zose ziba ababoyi be ababwira mukora iki akabashumuriza abashatse inzego amashyaka mu gihugu atemeye kugenda mu kwaha kw'ishyaka ari ku butegetsi ugasanga rwose abayobozi bayo baricwa akangwa kwandikwa mu mashyaka yemewe mu gihugu kuba registered ibyo byose niwe mu mpamvu zituma duhaguruka tugashaka tugahanira yuko systeme y'imiyoborere iwacu iva ku system de monarchie constitutionnelle nagira ngo wenda munanyemerere nyuma y'ikiganiro mwumvise twagiranye na Radio Ijwi ya Rwanda nanone twaganiriye na Bwana Tarasisi Semana atugezaho bimwe mu bikubiye mu gitabo cyo aherutse kwandika n'incamake y'ibikubiyemo n'icyo yari agamije urubuga ni urwawe Bwana Tarasisi Semana namwe bakurikira ibiganiro bitandukanye bya Radio Nyabutatu mbaje kubasuhuza mbabwira ngo mugire impagarike n'ubugingo yego mukomeze Bwana Tarasisi murakoze rero kuba mwatekereje kugira ngo ngeze kubatwumva ibyerekeranye n'igitabo maje gusohora muri iyi minsi igitabo nise aux origines de la morale rwandaise ise ekutime direct au funérailles bishatse kuvuga iki mu kinyarwanda umuntu agenekereje yavuga ngo inkomoko cyangwa se amavuna amavuko y'ukuntu abanyarwanda batekereza ariko noneho muri uku kuntu abanyarwanda batekereza nkibanda gusa ku byerekeranye n'umuco wo kuraga hanyuma noneho nkashyereza ku muco wendekeranye no guha icyubahiro mu gushyingura abacu nuko nguko nasobanura igitabo cyanjye nise mu gifaransa aux origines de la morale rwandaise us et coutume du legs au funérail muri makeya rero icyo gitabo gikubiyemo iki nararebye nsanga yuko umuco urimo kugenda ukendera nsanga
hari abantu batubanjije ariko ubu ngubu akaba nta bantu basubiza amaso inyuma ngo bashigashyigikire uwo muco navuga nka bigira umwamaro w'izi na Kagame Alexis baragerageje ariko cyane cyane bigira umwamaro w'izi noneho nkareba ibintu ubu ngubu uko bigenda turi muri serwakira washubiza amaso inyuma tukareba uwo muco wakuraga tukareba n'ibyo batanditseho noneho tukabivugaho n'ibyerekeranye no gushyingura umuco wagiye ukura wagiye uhindagurika ni muri make hariya n'ibyo ngaruka muri icyo gitabo cyanjye watangamo nk'ingero z'ibintu bitandukanye bwanasema kubumva rinya batatu bakagira icyo basobanukirwamo mu byerekeranye n'ingero zifatika navuga yuko narebye hirya no hino ukuntu abanyarwanda haba mu majyepfo mu majyaruguru mu masangano y'igihugu ni ukuvuga centre du pays bose duhuje umuco hanyuma noneho njya no hejuru y'ibyo by'uturere ndareba bya bindi ubu leta ya FPR iyobora igihugu yavanyeho ngo nta bwoko buriho bw'abahutu abatwa n'abatutsi njye ndabireba ndabisesengura ndavuga nti ari abatwa ari abahutu n'abatutsi kuko njye nemera ko bariho bahuriye ku kintu kimwe umuco kuri icyo kintu kimwe rero cy'umuco ngarukamo hamwe na hamwe nka nkerekana yuko hari ahantu umukurambere wacu Alexis Kagame yibeshye akerekana yuko ngo abatutsi bajyaga bashyira imirambo bakayishyira ku karubanda bakayimanika ikuma inyamaswa zikaza zikayirya ngo ariko abahutu bo bakabahamba bakabashyingura mu kinyarwanda cyiza no gushyingura njye nkashakisha rero ibimenyetso byose nkagaragaza yuko uwo muco avuga yuko abahutu bajyaga bashyingura abantu mu mva ariko abatutsi bo bakabashyira ku karubanda yuko atari byo aho ngaho ashobora kuba yaragendeye ku marangamutima y'abantu b'abanyaburayi ntagaragaza ibintu bifatika nkerekana yuko hari n'abamuvuguruje nka Bernardin Muzungu nkerekana yuko nanjye koko nubwo ndi mushyashya ndi mutoya nigeze mbona ibyo bintu kuva mvuka mfite imyaka hafi 45 nigeze mbona nigeze numva n'abakurambere bambwira yuko hari ubwoko bumwe bwajyaga gushyira imirambo ku karubanda imbwa zikayirya iki abandi bagashyingura nkavuga iti reka tubisesengure tuhe agaciro bikwiriye umuco nyarwanda kuko twese duhuriye ku muco aho rero niho ngaruka nkavuga iti dukwiriye gusubiza amaso inyuma tujye tugendera ku byanditswe gusa tukanabisesengura none tukavuga ese byabayeho niba byarabayeho ubu ngubu kuki bitakiriho niho ngaruka nkavuga iti abanyarwanda bafite umuco umwe ubwoko bwose uko ari butatu bufite uwo muco buwuhuriyeho uturere twose none reka tuwushyigashyire turebe ibishyashya byajemo n'ibya kera wenda byiza birimo kugenda bikendera anatanga nk'urugero yuko mbere y'umwaduko w'abazungu n'abamisiyoneri abanyarwanda bashyinguraga abantu babo mumva bagakora n'ikiriyo ubu ngubu babyita ikiriyo ariko kera ntabwo bakoreshaga iryo jambo ry'ikiriyo hanyuma noneho abazungu baje bahimbye amarimbi bategeka ndetse ku ngoma guhera ku ngoma ya Kayibanda kugeza muri 73 bashyiraho itegeko yuko abantu bose bagomba gushyingurwa mu marimbi ndetse ya kiliziya cyane cyane ya kiliziya gatolika hanyuma abanyarwanda kubera ko bari utarabikoraga bamushyiragaho ikiboko bakamuha ibihanisho byashikuru n'ikiboko barabikurikiye ariko batabyemera bigeze muri 73 rero ibintu byarahindutse aho Habyarimana afatiye ubutegetsi ibyo bintu byo gushyingura abantu mu marimbi ya kiliziya cyangwa se mu makomine icyo gihe yarahindutse abantu bahabwa uburenganzira bwo gushyingura ababo hafi yabo cyane cyane mu ngombe
bashobora kujya bajya kubibuka. Navuga rero ibyo bintu bifite akamaro kanini mu mitekerereze y'Abanyarwanda. Akahe kamaro? Kubera yuko mu mitekerereze y'Abanyarwanda iyo umuntu amugwa gasi iyo ashinguye kure y'umuryango we ntago bamwibuka, batekereza yuko umuzimu wiwe ushobora kuzaza ugatera ukabuza abantu amahoro. Akaba ari byo bashingiyeho n'ubu bakemera bavuga bati ntabwo umuntu apfa wihenihe, hari ikintu gisiga. Icyo kintu cyasigaye rero nibyo bamwe bavuga yuko ari umuzimu, ariko umuzimu ntabwo tugomba kumubona ku muntu mubi uza mutera. Ni ukuvuga hari ikindi kintu iyo tumaze kuva muri ubu buzima bwa ahangaha ku muntu gisigara, ariko kigakuma kiri en contact, kigagumana imishyikirano n'umuryango wasigaye kuri iyi si. Ni itandukanyizo yihe riri muri ubwo buryo umaze kudusobanurira uburyo imihango yo gushyingura yagendaga n'uko bikorwa iki gihe mu Rwanda? Bwana Munyeragwe, rero itandukaniro rirahari rikomeye cyane kandi rishobora kugira n'ingaruka mu mitekerereze y'Abanyarwanda no mu myemerere yabo. Ubu ngubu basigaye mu rwego rw'igihugu bafata abantu abazize jenoside bakabanika hariya ku gisozi n'ahandi hose, bakabashyingura mu kivunge kure y'imiryango yabo. Ibyo rero bizagira ingaruka yuko abantu badashobora kubona uburenganzira bwo kujya kwibuka babigiye babishakiye, no kugira ngo wenda bakomezanye umubano bari bafitanye mbere y'uko bagirirwa nabi bagapfa bakava kuri iyi si. Ibyo bizagira ingaruka rero mu myemerere, kuko noneho abantu bazajya bashakisha uburyo bashobora gutera kurenga imisozi n'imisozi bajya gushaka ababo, ariko politike ntizabemerera kujya igihe bashakiye. Ibyo rero ni uburenganzira bazababukijwe mu gukomunika n'ababo bahuye kuri iyi si. Umuyobozi mukuru w'ihoro ry'Inyarwanda. Nanone twavuganye na Bwana Joseph Mutarambirwa, umuyobozi mukuru w'ihoro ry'Inyabutatu RPRK riharanira igeragezwa ry'ubwami bugenewe gutegeka ishinga mu Rwanda hifashishijwe Regency. Bwana Joseph Mutarambirwa, niki wavuga muri make ku by'uyu muvandimwe Semana w'umwanditsi amaze kuvuga ku bijyanye n'umuco nyarwanda ujyanye n'ishingura? Umuvandimwe wabo yitabye Imana, ubwo waba uko yapfuye birangiye, uko ibyo byarangiye, ibyo ntabwo ari byo. Niyo mpamvu bamuterekeraga, terekera kandi si ikindi, ni ukwibuka ibyo yakundaga. Niba yarakundaga nk'inzoga akayitika hariya, kubwira bati dore muvandimwe wacu dore ya nzoga wakundaga ngiyi twayikuzaniye, bakamwibuka. Niyo mpamvu rero bazi yuko umuntu arapfa ariko hari ukundi kuntu ubuzima bwe bukomeza, bakavuga bati niba uriya muntu ataguwe neza ushobora kuzaza akamerera nabi abasigaye imusozi niba batamwibutse. Ku buryo rero niba umuntu yitabye Imana ugomba gukora ku buryo umushimisha, ntumukurikize ibinyoma uvuga ngo uriya muntu ngo yari igisambo, ngo yari umugizi wa nabi, cyangwa ngo arakabona apfuye. Ibyo ntabwo ari kubigenza. Ubwo mu cyubahiro igihe ari umuntu wo mu muryango umwibuka, nk'uko nabivuze muri iyo mihango yo kumuterekera. Biriya rero byo kugenda ukamukurikiza ibinyoma uvuga ngo uriya ngo yicwe n'interahamwe kandi igenda ari wamwise, wamwise warafatanije n'izo nterahamwe kumwica, ukabica ngo n'interahamwe zamwise, urumva ko ibyo ngibyo bimukira ntabwo abyishimira. Niba uhaniye indege ya Habyarimana ukagenda ukabeshya abantu ngo nibagosora warihaniye, urumva ko abo bantu baguye muri iyo ndege wabakurikiza ibinyoma, ntabwo ari byo. Bariya bagogwe nabo ni uko, kubera ko yabishe avuga ngo bishwe ngo na Habyarimana,
kandi ariwe wabi ari Kagame ubwe n'ingabo ze nabaye naziriya ngabo yohereje zamurindaga ari byo nzabishe ngo rero ni ukubakurikiza ibinyoma ntabwo abo bantu aho bari bishimye ntabwo baguwe neza kumva bababeshya bakandi bakababeshyera ibyo ntabwo ari byo cyangwa se kujya kwanika amagufa yabo nk'uko uwo mwanditsi yabivuze ntabwo biri mu muco nyarwanda ugomba kubaha icyubahiro nubwo bapfuye ntabwo bapfuye buheriheri ugomba kubaha icyubahiro icyo nagira ngo nongereho urakoze cyane Bwana Joseph Mutarambirwa Bwana Joseph Mutarambirwa none nagira ngo uze kudufasha gusesengura ibarwa yanditswe n'abanyeshuri ba Kaminuza y'u Rwanda ku kibazo gihe n'itegeko nshinga nubwo nanone tuza kugira umwanya wo kuza kuva ku kiganiro cyabanje kunyuraho cyo twakoreye kuri radio Ijwi rya Rubanda turaza kubivugaho nyuma ariko nagira ngo ibikuye muri iyi barwa tubone tubigeze kumva radio Inyabutatu iyi barwa ifite ikirangantego cyo twakwita nka logo ya Kaminuza y'u Rwanda kikaba cyanditseho hejuru yacyo ngo ikirangantego ngo University of Rwanda noneho ikirangantego cy'ubwacyo hasi akaba handitse ijambo nyine Rwanda mu buryo mu nyuguti nini z'ubururu titre cyangwa se heading iri kuri ibarwa iri hejuru yandikiwe abanyarwanda yanditsweho ngo abanyeshuri ba Kaminuza y'u Rwanda ibarwa ifunguye ku banyarwanda twebwe n'abanyeshuri ba Kaminuza y'u Rwanda tumaze guterana no kunonosora ibikubiye mu itegeko nshinga ry'u Rwanda ryashyizweho umukono na His Excellency Paul Kagame kuri tariki 26 z'ukwa gatanu umwaka wa 2013 dusanze ingingo y'101 ivuga neza yuko perezida atorwa inshuro zitarenze ebyiri dusanze kandi ingingo ya 98 ikangurira perezida kubaha itegeko nshinga dusanze kandi ingingo ya 96 ivuga yuko urukiko rw'ikirenga ari rwo rutanga uburenganzira kugira ngo inteko zombi zitangire kwiga ku mushinga wo kuvugurura itegeko nshinga niyo itegeko nshinga ryavugururwa ntabwo bitanga uburenganzira kuri perezida umaze gukora manda ebyiri kongera kwiyamamaza kuko aba akigengwa n'itegeko nshinga rya mbere yarahiye kuzubahiriza ku bw'izo mpamvu dusabye urukiko rw'ikirenga kurushaho gusobanura iri tegeko nshinga kuko umuturage usanzwe atazi neza iri tegeko dusabye kandi urukiko rw'ikirenga kurinda iri tegeko uko bikwiye twitandukanije n'uwari we wese wavugurura iri tegeko nshinga kubw'inyungu ze bwite kuko amatora ya perezida yegereje muri 2017 twitandukanije n'abayobozi ku nzego zose abanyapolitike n'abanyamadini bakangurira abaturage guhindura ingingo y'101 kuko akenshi usanga aribo babifitemo inyungu nk'uko muri igihumbi kimwe magana cyenda 94 urubyiruko rwifashishijwe ngo rworeke imbaga uyu munsi mu rubyiruko rw'u Rwanda rwabashije kwiga ni ngombwa ko
tuba urumuri rwa rubanda. Twizeye ko ijwi ryacu rigera ku Banyarwanda b'ingeri zose. Tuributsa yuko itegeko nshinga ritagendera ku marangamutima y'abantu runaka, ahubwo ari itegeko ritegurwa hashingiwe ku bitekerezo by'Abanyarwanda bose, rikavugururwa biciye mu nzira ziboneye. Ntawe rero uri hejuru y'amategeko. Tuboneyeho gusaba His Excellency Paul Kagame kubaha no kurinda itegeko nshinga. Murakoze nyakubahwa Perezida Paul Kagame, bikorewe iruhande. Ibarwa nuko ngo niki ushaka kuvuga kuri ibarwa abanyeshuri banditse ko irimo itekerezo mu by'ukuri bigara n'intiti ziga kuri kaminuza, niki wayivugaho Bwana Joseph Mutarambirwa? Yewe ibarwa ndayishima rwose kuko iratwigisha byinshi cyane, kandi koko irerekana ko abo banyeshuri bakurikije intego buri bigamo, bivuga ko bagomba kuba urumuri rw'abaturage. Ikintu rero gishimishije muri iyo baruwa ni uko barisobanura rwose neza, kandi bakabisobanura bavuga ingingo zanditse mu itegeko nshinga. Bavuga bati iyi ngingo iravuga ibi, iriya ngingo iravuga ibi, dore uko ibintu bigomba kugenda. Abisobanura neza rero bakavuga bati Perezida nako tuvuge Paul Kagame asinye itegeko nshinga ririho ubu ngubu, ntiyarisinya gusa ahubwo anarahira kuririnda, arahira kurikurikiza. Kandi iryo tegeko riravuga riti ni manda ebyiri gusa ayindi ya gatatu. Ibyo ni byo yarahiriye, ibyo ni byo yasinyiye. Urimo bakavuga bati niba bigomba guhinduka bizahinduka bizubahirizwa n'undi, kuko we azakomeza iyo nshingano yarahiriye uko ari manda ebyiri. Ibyo ni byo yasinye, ibyo ni byo bimwanditseho. Kandi bakavuga bati ni uku n'ukuntu bizahinduka bizaterwa na zawo n'urukiko rw'ikirenga nirwo ruzabijyamo, noho bigenda hariya muri parloma. Ibyo nayishimye rwose. Iyo nyandiko barakora ubundi ibyo bagombye gukora mu gihugu kimeze neza, niwe bagomba kuba ku isonga baranira igihugu cyabo, kuko niwe dushaka kugisigira. Urashaka ko urubyiruko rumenya uko ejo hazaba hateye, batangire bitegura uburyo itegeko nshinga niwe bazaribamo, bazaba mu byo ritegeka. Uburyo rero nabo birabareba, nabo ni bakuru bafite imyaka irenga cumi n'umunani bavuga, birumvikana rwose bati ntabwo ari bigomba kureba inyungu z'umuntu umwe. Ibyo ni byo twicara tuvuga. Urakoze Bwana Joseph Mutarambirwa. Mu by'ukuri njye nagiye manishimire aba Banyarwanda bo kuri Kaminuza y'u Rwanda bagize igitekerezo cy'ubutwari, ahubwo sinzi n'abatekereje ku mutekano wabo, kubera yuko ibarwa nk'iyi ntabwo ushobora kuyandika uri mu Rwanda ngo umare kabiri, kuko bagaragaje ibitekerezo byabo, kandi Perezida Kagame ntabwo yemera ko abantu bagaragaza ibitekerezo byabo binyuranyije n'ibye. Icyo gihe uwe na rundi rubanza arabacira n'ukubica. Njye nagiye mbashimire kubera ubutwari. Mu by'ukuri aba ni bamwe mu bantu batatura wenda ngo bagaragaze impamvu Perezida Kagame na FPR bakomeje gushyitera bwoba ku Banyarwanda n'udushyaka dukorera mu kwakwa FPR, babashishikariza ko banabahata ko bagomba iyo ngingo magwindo kugira ngo Paul Kagame azabashe kuyobora u Rwanda ubuziraherezo. Ndizere ko abantu bari mu bantu bamwe bamaze gusobanukirwa neza yuko itegeko nshinga rihindurwa kugira ngo Perezida Kagame akomeze agire ubuhungiro Village Urugwiro, akomeze ari muri Village Urugwiro nk'ubuhungiro
bw'ubutabera kubera ko azi ibyo yakoze azamarorerwa yageje ku banyarwanda twayavuze kenshi no kuyasubiramo bya bari kwibutsa wenda abanyarwanda nk'urugero ntabwo Perezida Kagame ashobora kwemera kuva ku butegetsi mu by'ukuri ku kazi ko ategerejwe kubazwa uruhare rwe muri jenoside yakorewe abatutsi dore ko ari we waciye akagozi ko kuyitangiza ubwo yarasaga indege ya Perezida Habyarimana akoresheje abasirikare bamurindaga bari I Kigali muri sende mu by'ukuri icyo ni ikintu gikomeye cyane dushobora kwemera ahubwo yakwemera akahagwa ariko ntabwo yakwemera gushyizwa ubutabera kuko ibyaha aregwa byose ntabwo afite uburyo bwo kubyireguramo ntabwo afite uburyo yabyireguramo bityo rero ntabwo Perezida Kagame ashobora kwibeshya ngo avuye ku butegetsi azi raporo imutegereje ya Oniri hariya imushinja ko ubwicanyi we Kagame na FPR bakoreye abahutu muri Congo bushobora kwitwa genocide n'urukiko rufite ububasha ibyo ni ibyaha mu by'ukuri ibyaha bikomeye cyane by'ikirenga kuri Perezida Kagame icyamufasha no gusazira ku ngoma ni ugupfa ari perezida aho kugira ngo arekure intebe y'ubutegetsi nibura amasaha abiri kuko azi ko ikimutegereje ari ubutabera ikindi ntashobora kurekura ubutegetsi kuko azi ko imiryango y'abanyarwanda ndavuga ababyeyi bacu batwohereje ku rugamba kujya mu nkotanyi abenshi bakicwa ku mabwiriza Perezida Kagame bakubitwa ubufuni hirya no hino mu mabate babagamo bakakubitwa ubufuni kubera ko batabaga kuko batabaga bajyanye n'ibyo uwo yifuzaga bakicwa ababyeyi babo bazi yuko abana baguye ku rugamba ariko abana babo benshi barishwe n'udufuni bakubitwaga ku mabwiriza Perezida Kagame ibyo ngibyo azi ko igihe cyose yari kwira ubutegetsi nicyo kibazo cya mbere agomba kubazwa tutavuze abahutu yicaye hino no mu gihugu abakubita ubufuni abafunga bamagaza amanama bamagaza amanama n'ingabo ze nivuga Perezida Kagame ntibyumvikane ko ariwe bahamagazaga muri iyo nama wiki yatanga ni amabwiriza kugira ngo abahutu bicwe mu gihugu hose bazira gusa uko bavutse so niyo mpamvu tushaka kuvuga no yuko rero icyamufasha ni ukuguma ku butegetsi byaba yabakoreye kudeta itegeko nshinga kuko kurihindura no kurikorera kudeta icyo gihe twe nk'abanyarwanda tuzaba dufite uburenganzira bukoresha uburyo bwose dushobora kugira ngo igihugu cyacu cyongere gisubire mu murongo kibe kimwe mu bihugu bigendera ku mategeko ntabwo tuzashobora kwemera mu by'ukuri yuko itegeko nshinga y'u Rwanda ryavogerwa kuri ako kagene ngo natwe dusigare turebera birumvikana ko ni uburenganzira bwa buri munyarwanda wese guhanira ko igihugu cyacu kijya mu bihugu bigendera ku mategeko icyo twita rule of law so muri make nicyo nshobora kuba mvuze bwa na Joseph Mutarambirwa ariko mu minota nk'ibiri gusa isigaye hari ikiganiro cyabanje guhitaho dutanye ikiganiro icyo twakore kuri radio ijwi rya rubanda cyari cyobowe n'umunyamakuru witwa Simeo mu by'ukuri icyabaye mu mwaka umwe n'igice ushize aho wowe ubwawe Joseph Mutarambirwa wabonaga ko aho wavuze ko ngo bitinde biteguke Perezida Kagame agomba kuzana itegeko nshinga abantu benshi bakomeje banavuga ko rwose ubwo butumwa atanga icyo gihe byasa nk'aho wahanuraga babyitaga nk'ubuhanuzi none akariyo etape turiho yuko Perezida Kagame arwana no kugira ngo itegeko nshinga rihinduke hato adakurikira interahamwe aho ni ukuvuga ngo abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi nawe ubwo yagize mu ruhare atabakurikirana bakajya aho yagiye abashyira niki wabivugaho bwa Joseph Mutarambirwa ibyo ngibyo nibyo kuko narabivuze ko adateze kuva ku butegetsi ko azabupfiraho kandi rero
n'igituma abanyarwanda bakomeje kugana batanamushaka rwose nuko nubwo uvuga ko yakoze genocide yaciye akagozi tangiza hanyuma yicana bariya bagogoye ndetse afata n'imbunda ayatse umusirikare aragenda arasobanura mu isoko ibyumba ibyo ni ubuhamya twahawe n'abasirikare babyiboneye n'amaso yabo ubundi batubwira ko yishe musaza wa sesirika yirebwa babitubwiye nabyo ni ubuhamya batanze ku buryo rero usibye ibyo bindi byo tuvuga byabaye ko n'umwicanyi ntabwo yigeze abihagarika n'ubungubu arakomeza kwica n'uyu munsi neza azaba yica ntabwo ubwicanyi abureka kuvuga rero ngo azagumane mu rugwiro azahaguma gusa azahaguma kandi akomeze yice kandi ahagume kubera ko yishe akomeze yice nanone kugeza igihe imana izamuhamagarira ibyo rwose ni ibigaragarira buri wese abanyarwanda rero bagomba kubimenya ko ubukungu tw'ibintu byifashe nuko twababwiye ko atazava ku butegetsi bw'ubwe ngo yibwinjize abumveho kubera izo mpamvu zose kubera ko izi nkiko zimutekereje ariko kubera ko afitiye inkota yo kugenda akica uyu munsi uyishake bityo agakomeza akica abantu akabatwara ibyabo agatwika amazu agatwara amasambu y'abantu aminisha abantu akajya guhiga impunzi ibyo byose ni byo bituma ashaka kugundura ubutegetsi ni ukuvuga ngo ni ukubera ziriya manza zonyine n'ibyo bindi nabyo birimo no kugenda akavuga ati iriya nzu ya nyanaka sinyishaka ndashakuyigusha hafi urabona ziriya mfungwa ndashaka kugira ngo nzazifike igihe nzashakira ntabwo ashaka kuva ku butegetsi ngo ziriya mfungwa zikijye hariya ubwo mwaranivugiye ngo niba ngombwa ngo Kigali azayisiga uko yayisanze uko yasanze imeze muri 1994 ntacyo bimubwiye kugira ngo abanyarwanda asige bari mu mahoro bamerewe neza warireba mu nyungu se mu bimureba akavuga ati nzaguma aha kandi nkomeze mbike nguko ateye bariya banyeshuri nibandike ariko nibareba ukuntu na biriya bitekerezo byabo babishyira mu bikorwa bavuga koko urumuri rw'abaturage bari abonye ahubwo urubyiruko narwo rukomeje kujya kwiga rutari muri universite kandi rubigira ibyarwo babyumve bumve ko ibi ngibi birabareba ngo ngushimire Bwana Joseph Mutarambirwa nagira ngo mbashimire mwese abanyarwanda mwahisemo kumva Radio Nyabutatu uyu munsi nanone mbamenyeshe ko tuzaba turi kumwe namwe ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha guhera saa mbiri z'ijoro kugeza saa tatu z'ijoro kuri shortwave. Sungo bile, sungo bile.